Sha nanjye nari ndimo kuva mu kazi. Bya bindi byacu. Yeah. Sister. Okay, sorry gato, ndaje tuvugane. Okay. Meze bite, sister? Ni sawa, umeze ute? Meze neza. Njye banyita Musinga. Yego. Musinga, tugufasha iki? Ko nashaka nimero zawe. Ushakaga nimero zanjye? Uzikoresha iki? Nashakaga kugutereta. Cyakoze abahungu mwigirira confidence koko. Wowe umunyonzi utereta jyewe? Ese urukundo rwo warutwara nyine? Jya umpaye urukundo, urumva? Nagukunda cyane. Urumva? Njyewe mfite imodoka yanjye, ngira ngo urabibona. Nkora muri Tripawo. Gute jye nahura n'umunyonzi? Urumva njye nawe twavugana iki? Ako naba ngiye kugutunga. Ibintu birimo n'agasuzuguro. Jya umpaye Winkoraho, tongera kunkoraho. Jya umpaye urukundo nagukunda. Uzi gusoma? Yego. Uzi gusoma? Yego. Ngaho mfashe usome hano. Ibi ngibi ntabwo twigeze tubyiga. Sibyo ndi kukubwira se? Ntabwo uri level yanjye nyine. Mva imbere. Fasha umve imbere, genda. Mva imbere, genda. Ariko umpaye urukundo nagukunda nakubwiye kugeza ngo amavuba mva atwaye imbere. ikesi. Umunsi wamenye gusoma rino jambo, uzagaruke tuvugane. Siko bimeze? Genda wige. Soni tungu tw'iki gihe. Gasuzuguro kajejeta.